Ariko noneho si akamenyero usigaye ufite. He, njyewe Tesi. Buri wese wirirwa muri ibi ntazi ibyo ari byo. Ibi se birakureba? Noneho sinzi, usigaye nawe mbona usigaye wambwira ngo ninjye mu gikoni njye guteka njyewe. Mbese urabona guteka rero ari ibintu bya danger? Ngaho nawe ureba iyo shusho, ndi muri kiriya gikoni cyawe nunamye ndi guteka nkata ibintu kuko nkubwiye ko nshonje. Umva, bireke, ndajya kurya. Umva, inkoko bireke, ntabwo mbuze abangurira inkoko. Njyewe kugira ngo njye muri kiriya gikoni ngo maquillage izi zirakureba wowe? Wajya uzitera, ntabwo ziba ziri mu cyumba cyanjye. Mbese ibi ngibi nibyo bikoshya rwose. Ah, ndekuri. Ah, kandi usigaye umenyera, usigaye umenyera. Ese ibi ni iki ubundi uba uri kwisiga? Ubundi iki ngiki njyewe nsigaye mbona ntazi. Bite se ko mbona wumiwe? Baba, none hano si abantu dufite, niba ari ibiki, niba ari Ibi se nawe abakobwa. usigaye byisiga? Eh? Ibi nawe usigaye byisiga? Oya, wiseka, mbona umbwize ukuri. Ubwo rero ibi byondo, mbwiza nk'ukuri, nko muri ibi byondo si ubu nk'icyondo nakasigamo hano ni ikihe kizima? Ubona abantu babyisize atari abasazi? Nangize ngo nawe wasirimutse nka ba bandi tujya duhura ngo basirimutse. Nasirimuka ntabwo nakisiga ibi. Ibi nibyo byirirwa byoshywe. Uriya muri umuntu wanjye niwe usazi, twe turimo turaburana. Arananiranye ariko. Mfasha nyine, Mana, ni ibibazo mazeho kuba mama wacu yaradusize ngo nite kuri murumuna wanjye, ariko akaba ananiye. Byibura yanananirana ntiyari kwitonda akarangiza uriya mwaka umwe wari usigaye, wenda ko ibyo benda bya université ari kuzanabyiga nyuma. Ariko wenda uno mwaka wa gatandatu, umwaka umwe yari asigaje nawe w'igice, yaburaga ibihembwe bibiri, nabyo biramunaniye. Mbese kwirirwa anywa. Arananiranye pe. Ese tanti, aya nako ibintu byo kwita tantine mba numva biboringa, ntabwo bijya bimbera byiza. Harya ngo witwa Nadia? Nadia. Atareka twiganirire nk'abantu bakuru, reka nikuze. Nta kibazo. Ubundi uba ubona ibintu by'inkundo by'iki gihe wowe ubibona ute? Ko mba mbona ngewe abantu barasaze, yaba ku ishuri no hanze nyine, uri kugenda mu nzu ubona abantu utazi ukuntu bameze. Ibintu by'iki gihe nawe mba mbona rwose abana b'iki gihe. Noneho ntabwo ubizi, hano dufite umusazi mu nzu yenda kwiruka. Mwebwe mumeze mute? Turi aho. Chéri wawe se wameze gute? Chéri, sha nta chéri pe. Maka. Eee, Maka na sinavuga Maka, ibya Maka ni birebire. Ubwo mumeze gute? Turi inshuti pe, turi inshuti kuko Best friend? Turi inshuti bisanzwe ko Maka ndizera ko tutaziranye cyane. Twahuriye ahantu mu kirori nsanga arankunda, turavugana tu, arambwira ngo ashaka kuza kundeba, ndamureka araza, nabwo turongera turabonana. Nta wundi munsi twigeze kongera kuvugana. Turavugana ariko ntabwo turongera kubonana. Sha mwana yanjye, wowe urabizi ibyo mbona. Urabona nk'ubu ngubu mama yaradusize, yagakwiriye kuba byibura ari umukobwa uzi icyo yakagombye gukora. Ni njyewe umenya buri kimwe cyose, aho kugira ngo byibura mvuge ngo mvuye mu kazi ndaje ngize icyo mukorera, nsanga yagiye. Kunywa ayo mayoga. Uzi wa mubyara wanjye tubana, Sandra se? Eh sha, uriya we noneho uko bavuga uraba ararenze. Mva, ni ikirara kirenze. Wenda na murumuna wanjye ni ikirara pe, ariko ntabwo aragera aho kunzaniraho abagabo mu nzu. Uramuzi se basi wambuze Teta? Nawe se harimo? Teta yarasaze kugeza aho afata 50,000 akajya kubihonga umuhungu Ego. bahuriye muri club ngo ubyina. 50 yose? Ntaramutwereka, ntitumuzi. Amezi 3. Yahembwa amezi 3, yarayamuhonze umunsi umwe aba arayabonye. Ntuzi abatekereza iki yajya kurekura amafaranga nk'ayo? Sha nyine nyine ni bwa busazi nyine sinzi tu. Mwana, abana b'iki gihe we, njye ntabwo ibyo bintu nigeze mbijyamo. None se ubundi wowe ntabwo ufite chéri? Shawe, nta chéri mfite, nta n'uwo nteganya. Mba mbona ibintu byarabaye bibi cyane. Byose ubwo bizagenda gute ko mbona ukuze? Ziberaho gushya nyine. Singo. Ahubwo se mukuru wawe ko ageze habi mbese? Basi uwo muhungu yaje hano ntaraza, yigeze aza hano? Sha, sinkubeshye, ntabwo tumuzi nyine, mwumva gutyo mu izina ngo nimba yitwa ngo Prince. Tumuzi gutyo mu izina nyine, tuzi ko chéri we yitwa Prince. Nshobora gusa, reka nkugire inama nyine, igira ku makosa ya mukuru wawe. Urumva ko urukundo rwamugize impumyi. Njye sinanakwizera ko urwo ari urukundo. Simvuge ngo ni ubwana, ni ubugoryi, simbizi uburyo. Igira ku makosa ya mukuru wawe, dore muri imfubyi, witware neza, siko bimbabaje. Njye reka reka, ibyo bintu ntabwo nabijyamo. Kumva rero ntabwo ari chéri wanjye. Usanga byinshi. None se uba wivugishwa gake, wifitiye udusoni, icyo ugira amasoni cyane. Ahubwo ndatuje, ndatuje cyane. Ese gutuza bituma nta murara uba ufite? Nta ijwi ryawe ntagira ngo ni akabebe. Agushimira. Uko ijwi ryawe rimeze niko nawe ungana nkanjye, ariko wenda njye naba nkutunguyeho gakeya nabwo. Yewe, ntabwo ari cyane. Byagendaga mu kazi? Nari mfite amatsiko, yego. Muziranye gute? Ah, turakorana mu kazi. Murakorana mu kazi. None se amvugaho ko nabonye umpamagara bikantungura, niyo mpamvu. Nyine nabonaga akenshi mukunda kuvugana, ariko si kenshi, ariko njye nahise mbikeka nk'umukobwa. Si ubwo byabura, ntabwo byabura kuba nabikeka. Nta bintu byinshi dupanga, arabyampamagara, hari n'igihe nanjye muhamagara. Urumva yuko sha nta communication ndende tuba dufitanye pe. Ya, buriya abanyamahanga bagira ingeso, ugasanga nyine ni wa muntu uba utari hamwe, ari hano ari na hano. Sha, nasanze ari Umurundi. Noneho ukuntu nanga Abarundi, niho hantu numva tutavugana pe. Reka nkubwire ibyambayeho. Amubona. Ni byiza. Wicaye aho ngaho? Wicara hano. Oya, nta kibazo nanjye. Sandra. You know Vanessa Mubanas? Umukuzina wanjye. Uyu niwe twari guhura. Ni wowe Rero mwari guhura. Lucas. Yego, Rokasi, uretse gato ko ntakubwiye izina rye. Situziranye. Oya, banza usobanurire neza. Muziranye hehe? Uyu niba nibuka neza. Munsobanurire, ndi kubona ntazi ibi bintu ngewe ndimo. Uyu muntu Lucas. turaziranye, ntumbwire ko ariwe, ariko twe tugiye guhura. Ariko mwari musanzwe muziranye? Oya, ntumbwire ko ariwe. Oya, uyu ni bamwita Rokasi, ni wundi nakubwiye nyine. Oya, ntabwo ari we, ntabwo ari Lucas nzi. Uyu niwe mumaze iminsi muhura? Yego, niwe. Uyu niwe Lucas wambwiraga? Cyane rwose, niwe Rokasi. Lucas uzi ko afite chéri we witwa Jove? Njye ibyo ntabwo bindeba. We Icyo byari mpfana nacyo ni amafaranga. Amafaranga. Ahubwo se hari ukuntu Vanessa, mwankarahuye oh, ntabizi? Sandra, Sandra. Iyi niwe Vanessa nari nje kureba hano. Yego, ni umukuzine wanjye, ndabikubwira kangahe wowe? Oh. So Sandra, Sa. Uyu. Oh, ndabona bitangiye kugorana. Ibiki se? Reka nsubire mu kazi. Birakunaniye? No, ntabwo binaniye gusa. Ndumva ntameze neza. Bavugaga Lucas nkatekereza undi muntu wundi. Ni ibiki biri kujya mbere hano ngewe ntazi? Tuzavugana, sibyo? Tuzavugana, sigara amahoro. Uzi amasoni yari afite se? Ntabyo uzi. Nubwo umuntu aba abona ngenda agasire, reka reka, kundo se ni ibiki? Oya, uzitware neza, uracyari n'umwana, kandi ibyo by'inkundo uzabijyemo mu myaka yo hejuru, wifatiye umwanzuro, uzi icyo gukora. Naho uracyari umwana, byibuze muzaheshe ishema uriya mubyeyi ntako wanyu uri hanze, avuga ati: "Byibuze nubwo ababyeyi bawe ari abana bagiye, abana bambereye umugisha." Oya, nibyo, ku rukundo rurasetsa. Cyane. Haya, ndumva ibihumbi mirongo Biba itanu bisekeje buriya rero, ukifata akaza agahita avuga: "Rero keriya, amafaranga yawe yo kugurira inkweto nayahaye chéri wanjye." Yabuze ubu akabara 10, 20, amafaranga Nta yagura soni isambu agira, iwacu nta mwana. soni agira, ariko agenge amafaranga yanjye azayashaka hasi hejuru. Sha, nyine ni ukwihangana, ariko nyine mujye mugerageza mugire inama. Nanjye nuko mba mbona atanyumva Ngo nyine. yumve se? Ntabwo yumva. Nanjye ntabwo ajya anyumva, byibuze ngo namugira inama. Yararangiye. Tuzamusengera nyine. None se Keri, sha, rero hari ibiryo nkumbuye pe. Ngo igitekerezo cy'ibiryo turi burya uyu munsi? Nta kibazo, we mbwira. Mwavuga. Avuga Ikirundi kirimo ukuntu, noneho hari n'ibintu avuga ukumva ntubyumvise. Ntabwo uba uri kubyumva neza, ariko ntabwo buriya kigoye, wamuteze amatwi neza urabyumva. Sha, mu kazi ke se hari aho bimeze neza? Bimeze neza, nta kibazo. Ari kuntereta muri ino minsi, dufitanye ubucuti. Kugeza ubu ntabwo nari nabyemera neza, bitewe n'uko hari amakuru ye yo kugenda mbaza nyine, ndebe kuko nimba bikwiye ko nakundana nawe. Rero muri ibyo byose nahise mbona Yvette. Nyine numva mbitekerejeho cyane, bituma nyine nawe nkumenya, niko kuguhamagara nyine turibwirana kugira ngo mbashe kuza kukubona, mbone gufata umwanzuro w'icyo ngomba gukora. Mukundane, nta kibazo, nimba ubona Buriya nari naketse. Ugende wumva ko nta kibazo kiri hagati yanjye na Maka. Cyane ukuri nyine biba bimfashije cyane, bihita bituma numva nyine nanameze neza. Se ntitwabaye inshuti déjà? Ubwo ndaza no kukwisurira ahubwo ubutaha. Shani, karibu pe, amarembo Kandi ariko arafunguwe. nanjye uzansura. Nzagusura, ntabwo waza kunsura ngo ndeke kuza kugusura nawe. Ubwo merekeza. Nta kibazo. Nyine hari ukuntu wari warya inuze ikintu bise imegeri, urazizi? Imegeri ni ibiki? Kandi igihe hariya hirya ku isoko mbona zirahari. Byose ni ibiki? Ni inyama zaje zitwa gutyo? Nyine wowe ntaziteka ukazumva, uzi kuzirisha noneho ubugari bw'imyumbati. Noneho uhise ubyica ubwo uvuze ubugari. Mperuka kurya ubugari se ubu byagenze ute? Twagiye gusura abantu bo mu cyaro. Tumubisha Ni buryo. nabwo bwa mbere nari mburiye, nararutse. Yesu. Ese nduka ntabwo ibyo bintu nakongera kubirya. Ndababwira icyo Ahubwo se- ushaka basi. Nsubiye guteka ubundi wabiretse twitumiriza, tugakora commande nyine, tugatumiza inkoko n'udufiriti tukirira. Ufite amafaranga se? Nta mafaranga se? Amafaranga ntabwo ari ikibuze, na Jessica yaza tukayamusaba, nta kibazo. Okay, niba nta kibazo. Kuko ubugari. Ariko niba hari ibyo nkumbuye n'agarasoryo imyumbati. N'agarasoryo byo ni ibiki? Ntabwo wabimenya nyine, uri uw'i Kigali. Ni n'agarasoryo? Ni utuntu tuba tumeze nyine nk'udutoryi duto, ariko tuba dushariye. Ngo ni imyumbati? Imyumbati. Imyumbati. Ugeretse Harya biba ku biteye gute? bishyimbo. Imyumbati imeze nk'ibirayi, sibyo? Wapi. Umuntu w'umugabo wiyubashye agaca inyuma fiancée we, umuntu w'umukire nari mfite gahunda yo kujya kumwaka akazi, akifata agaca inyuma fiancée we. Gusa nyine nawe yarambonye agira isoni. Ubwo ngubwo Sandra yari amaye passe ye. Ubwo nari nzi ngo ni umuntu turahura tukaganira, wenda tukazanakundana. Nkimubona nawe yahise atitira, isoni ziramwica koko. Ndamubaza ati: "Ma, ni wowe?" Ndabyumva. Ndamubwira ati: "Abahungu bo muri iyi minsi niba ari uko bameze." Kandi ubu chéri we aricaye azinga afite chéri. Mfasha se, ntubibona birirwa bagendana n'abo bakobwa bacu bose, abantu bazima? Yewe, nta chéri afite, nashaka bireke. Ngo Sandara yampaye, ubundi nari nayobewe pase yama nzima Sandara. Yewe. So nubwo nkawe koko wari uvuze ngo Sandara aguhe pase, wumvaga ko pase nzima agiye guha? Yari yanzengereje mu nzu hose ngo ninemera pase ngo nzishyura umwaka wose inzu, kubera ko nyine yabonaga nta kazi mfite. Shamana, abantu b'iki gihe bwo basigaye barahaye se, twavuze turi mbese bindengaho ko waruja. Nari nje nyine kukubaza ibya ka kazi nakubwiye ngo nshakire. Sha umukobwa, ntakubeshye, bya kariya kazi byo birakomeye. Ntumbwire ko bimeze nka bya bindi. Conditions zirimo, harimo conditions zirimo. Uriya mugabo ni ikiraya, ni ikiraya. Ukivuga ikiraya rekeraho. Abagabo bo muri iyi minsi bajyana indwara barwaye. Ntabwo wabishobora. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way. I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation. They call me a god.